Umva we, ubwo urimo urakomanga cyangwa uri gusenya? Niko ubundi bakuzanye wanyu bariyahuye. Ah, bito ni wowe. Ni njyewe nyine. Ubu uri wenyine? Ngo ndi jyenyine. Nta bisambo muzanye. Erega nawe nsigaye mukemanga. Umuhanda urera. Nsigaye mukemanga. Inkoko yaraye mu gasozi bayahindutse inkware. Ariko nanjye nagiye mu gitondo cya kare. Mu gitondo se wari wagiye guhinga? Mabuje kijya mu bwiherero nahise mucenga. Mpita ncaho. Erega nawe ujye umenye ko turi abantu kandi tugira umubiri. Nagiye kwikora. Umubiri no kuza unyinguza nkaho ari we umemba bihuriye he? Umubiri no kuza nkukinguza nkaho uhemba, ariko sinaguze yuko njya ngukorera ipari iyo nahishije. Wagicucu wowe uyobeye ukuntu usigaye warankize ku munzani. Nagushyize ku munzani gute se kandi ibiro waje upima n'undi ari by'igipimo? Erega ntabwo unyenyuka mu biro. Shando ndimo ndagenda mbona ubwiza uri kugenda unyegera. Nese hari ikintu nshaka kubaza. Barumbire nk'ikintu cyatumye nkunda byihuse, ariko bwa mbere twari duhuye kumva ukahita ureka kesi vuba vuba. Biroroshye, mwiza, sibyo? Nkurusha ubwiza cyane, so ubibona? Kandi ubwo nawe mbere muhora mubwira ko ari mwiza. Oya, ubona ateye neza, sibyo? None se akandi kantu ushobora kubaza nyine kugira ngo dukundane tunaziranye. Umuntu ufite amafaranga menshi akora iki? Amafaranga menshi wayabonye ryari se? Nyine mbona ukuntu nsohokana, kurgukorera. Njye ndi umuntu usanzwe, nicuriza amayinite, ndi umwajenti gerageza. Yego. Ahubwo nuko nawe bigiyemo bikamira. Ariko ubundi ndi umwajenti. Okay. Niko kazi kanjye. Nta kibazo, nashaka kubimenya nyine, umenya akazi ukora nk'umukunzi wawe. Okay. Mbese ntabwo wagutumye amazi? Si amazi, wowe ntabwo wayazana we. Ntabwo wazi ko kitsigana. Ntiwayazana. Azabye sinabihorewe, mukozi n'inzu hano. None se n'izina ryawe bwite, ni iryo wiyise. Cyangwa papa yararebye abona uri ibihwehwe nyine. Ubu ntabwo yayazana, ugiye. Ntazi amazi, habuze amazi gute? Njyewe ndimo ndirebera televiziyo wawe. Televiziyo, mama akakubwiye ni. Amazi ni amazi yo kunywa hari. Ni amazi yo kunywa hari. None se kese ntabwo yari kuyateka, wowe wakora iki? Yiriwe aryamye. Umuhungu ubundi tuzamwirukane tuzane. Wowe mwirukanye ahubwo ubona wabishobora. Muzi iminsi unshyira ku munzani. Impamvu nagushyize ku munzani, erega nawe kuva waza se kutajya unyenyuka mu biro, kandi noneho icyongeye reka mubwire. Mani kuva waza, wari wasiba umushyushyu wa mu gitondo, abana ba boss ntabwo babirya. Kandi bari abana urabona ko bakeye, ariko nubwo bakeye nyine reka mubwire. Ese uyu muntu ari kukubwira ko nubwo turi abakozi bo mu rugo, ariko natwe tugira gutya tukigira, ntabwo uzi ko natwe tugira ubushyuhe. Mbona kwizimya wakintu. Abi tutanyibutse. Ugira ngo ibyo ngibyo uri kumbwa byakuraho yuko ibiryo bijya bitarageramo n'amazi. Ntibitarageramo amazi kandi ubitangira bitaratonorwa. Naje mfite ibiro bingahe? Waje ufite ibiro 30 kandi n'ubu ngubu ni 30. Ushaka kurenza 30. Se bro tujye tuvugisha ukuri, sibyo? Sibyo tujye tuvugisha. Bito waje utari wenda yega ibiro 30 ntago waje. Waje utari igikara. Hagati y'inzobe n'igikara waje uri iki? Naje ndi igikara ariko nangiye gusikituka, ariko nawe umenye yuko isura yayitangiye kunyara, ni waje ukombambaye Imana. Umva rero nkubwire. Wagiye ureka kungora. Hariya mu gikoni uri boss. Nanjye hano ku gipangu mba ndi boss. Nari ngano none reka nkubwire. Ntabwo unaniwe ntaraza. Ntabwo unaniwe kuba wajya wateka amazi. Kese ariko wewe yayatetse ubundi mabuja. Kese yayatetse. Wajya uteka amazi. Reka mubwire Kese. Mu gihe utangiye ku ishuri nta bintu byo gukora, tugabanya imirimo. Bihwehwe ntabwo yajya koza ibyombo uryamye. Ariko ntabwo ari itegeko. Ntabwo ari itegeko. Nzajya mbikora mbishatse. Kuko nawe Dina se katagufasha ko ntarumva wa. Dina se wamukura he? Dina wamukura he? Igihe cyahari ujye umusigaye uko unsigaye. Dina sigaye umusonga. Ariko Dina niwe ubashoboye nabibonye. Mabuja, abana bawe bose ntabwo uzi ibintu bazi ko Dina asiganwa n'ibiyobyabwenge. Ibyo wari ubizi? Bivuge mu kanya aje naba ndeba ukuntu ngwa muri mwe. Wita kitsindika amahano munsi y'ameza. Uzi ikintu ngiye kubakorera? Dina ngiye kumubwira uko sa akubita. Umva! Genda niba n'amazi ahari jya guteka amazi. Genda genda. Genda mva imbere umpe amazi adatetse. Kandi ntugaruke ujye ajyana na Dema niba baguteye. Asekese ubundi muba basazi. Mukina komedi ubundi. Mama nuba. Mabuja. Reka baze ngukubite inkuru rero. Itabira ivumbi kabisa. Ufite inkuru. Mabuja, reka nkubwire rero. Ndaroba. Kora ibyo gukomeza. Kora. Koraho. Mabuja, reka mbakubite inkuru rero. Kora nanjye wahanaguyeho. Mabuja, ndarombe. Mvuye mu busibateri neza. Nzazareka umukunzi wanjye. Zamubere. Kese mbabarira ngiye kora kwembe. Uzugera urabona ndi mubi koko mabuja. Ari bwiza yewe uri bwiza. Uzusura oya. Oya nawe ndere, nawe ndere. Ntabwo wabwirwa nawe maguru. Manoro zigusigaye umenyera. Ubwo mubona nta mugabo urutahamo mu nzu yawe. Mugira ngo bigende gute? Ugiye ngo kugira ute? Abonye sheri ngiye kurongora, ngiye kuva mu busibateri neza. Kwego yawe ibivuga biri kunsetsa. Ubonye sheri. Nzamubazanire mu murebe. Umukobwa wakwemera bameze. Babona mwazanye nkamubazana koko ahubwo mutangire mu mwerere. Kandi ubwo mwamenyanye ejo. Cyangwa yagiye guhaha mu gitondo. Usanga ari umukarya ubwo ngenzi bahuriye bagiye guhaha. Nese ubu umugore uzakwemera ntuzi gutunganya mu nzu ntuzi kugira ngo wewe ntabwo azabikora. Azabikora. Wese ukora iki? Nkora iki? Nite ku nshingano z'urugo. Ubuse inshingano y'urugo wabashobora neza. Ahubwo se ni izihe nshingano z'urugo ubundi? Si uguhaha se. Ubuse wahahira urugo. Kazi ukanagira. Wahahira urugo nsiga n'ayanjye amafaranga nagusigiye no guhaha n'ibyo nakwandikiye ku rupapuro. Ibi si ibyo ngibyo nyine ariko ni akazi kanjye nanjye ningira urugo. Umugore niwe uzajya. Dino yagiye ankubitira kariya muntu mbona hano uvuga mukungu. Dino usiga muri ibi bitabi byaramwishe byaramwishe. Ibintu by'itabi. Ibintu by'inda. Bitose ntabwo byakuraho kubijya bitarageramo amazi reka. Reka kuntu umashe kuba inzobe. Nabe inzobe se simfite igituma mba inzobe ahubwo reka mubwire mvuye kwikora man. Nisi ntabwo uzi ko nubwo natwe dukora akaryasa ariko tugira ubushyuhe. Ubushyuhe. Aya ni amajyane mashyashya wazanye. Umva rwose ntabwo ari iby'amajyane mashyashya. Ni ikirungo gishya, umva ni ikirungo gishya nsigaye nshyira mu bitoki kigatuma tusigituka. Ntabwo uzi ko twaje turi ibikarasi. Bitose rero ntuzagira ngo ubwenge nabutaye mu rugo. Ntabwo aya ngaya cyari ikirungo wagicucuruka mbanze nkubwire. Kandi reka umva nkubwire. Ndabizi. Nuse Prudence yanditseho Life Guard warayibonye. Hanyuma ikirungo cyo cyanditseho Life Guard cyo warakibonye. Kirahari kuko ngiki ndagifite. Abe wewe uyobewe ko nuruke rwamagana. Nibyo mwa. Ese sho. Kumva ngenda mukunze cyane. Se wazasuye mu rugo mwana. Kumva hano hepfanga kuri cafe. Niba uba nta kibazo ngiye tuzapanga cyo gusure nari. Okay, cyiza. Rega mba mushaka. Yego. Se cyane. Ndamushaka numva mba nagukumbuye. Nacyagenda njya guhamagara ukambwira nyine ngo ntabwo uhari. Nabaga nagukumbuye byataje. Okay. Nanjye ndagukunda kandi ndanagukumbura cyane. Okay. Sawa yakubwo nizere ko niba unyemereye ko tugiye gukundana nta bintu bya kesi nzongera gukora muri telefone yawe ngo dufate ngo iki oya. Sibyo? Ahubwo ndava hano nyasibye. Yes. Sibyo ushaka. Ndava hano nyasibye. Muri screen ya phone yawe ngomba kuba ari kirimo. Ubundi nawe ukirimo. Kubera cyane nawe ukirimo pe. Sawa nari. Ndabyishimiye. Cyane. Kandi nzagukunda birenze. Okay. Hano rero afite abakiremo barampamagara nagira musuhuze ndebe nuko umeze ari nkukumbuye bamwe bampamagara njye kubakorera nagenda no nkabakorera noneho ku wa gatatu ndafite konje nirwa mu rugo azaza tukirwana narebe sibyo tamafata ariko ari ku wa gatatu uzasure ngo bamwe barampamagara nta bakira bari kumpamagara nta kibazo ku wa gatatu wazasura noneho tukabipanga sawa. Ese shuri harya simeruka utuyemo hano hepfo? Natemo kuri iyo nani ni hafi. Okay. Reka ngende nge abakima barampamagara sibyo kandi tuzongere dukumburanye ku wa gatatu. Ni gahunda. Sibyo? Umunsi wose. Sibyo? Sawa. Sure. Ukunda. Nawe urankunda. Bihoye uwo musheri wawe twamwumvishe uzamunzane hano murebe rwose ndamuzi. Ngaha gabanya amagambo ujye mu kazi kawe. Mabuja kano gashakoshi reka nakujyana mu cyumba. Ese usigaye no mu cyumba cyane? Wowe umwimenyereza. None se ubwo ngubwo genda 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 nyine ubu uri mu. Mabuja ntacyo reka njye koza ibyombo. Genda ihute. Nzeke se ubundi wewe. Ubuse wize cyangwa wiriwe mu matelefone na ziriya ndirimbo zawe nabihuriye? Niga ariko nyine kandi nari ngiye kwiga kandi igendere. Okay. Rwose arasigara ngaho? Narebe ndaza mu kanya. Mwese usigaye ukoresha imbuga nkoranyambaga. Sawa nyine. Sawa shu. Umva bitose nkubwire kuba usaziye mu kazi ntabwo bikora kuri umukozi. Wembwira kigenzi. Reka mubwire nyine kuba caje rero nibyo byiza uba ugomba kunyungukaho byinshi kubera ko nsaze mu kazi tiko kireka mubwire. Ana nka biriya bikobwa bya mabuja sibyo? Nje nimba naratigise. Byose nagerageje kubiganiza. Ariko nabibwira wagwa mwumva byanze. Hari yese nagusukuza. Ako nari aho umva mubwire wowe gerageza ushaka ukuntu wakwijajara nawe sibyo? Ujye ushaka umuntu ugukubitira ibintu byarayifuga ibyo bimbaza. Umuntu nkubita nge ntabwo naje gukubitwa. Wowe uri kuvuga gukubitwa rero ikibazo cyawe. Abantu bashyashya mwumva nabi. Kuki ubundi usanga icyaro cyarababanye igikomando ni ukubera iki? Wese kinyamakara wewe rega twebwe igihe ngiye maze mvuye ubu nabaye kavukire. Mwese urumva umuntu usaze yawe. Ko arakana ugufuzemo numvishemo arakana ibyana. Umva rero mubwire biriya byana bya boss naratestinze uko ari bibiri. Mana habuze na kimwe cyavuga ati reka turebe ngo tugire sibyo bataragira noneho reka mwereke wowe wenda rero kubera ko uri mushyashya noneho nakora ku gipangu hari igihe ngiye bibindi cya sini kubera bino bikabutura urabona mba nakunje nyine murani urumva noneho nkigira ngakubitana na bya kajyasi bigenzi byanjye duteka noneho zivuta iyo rigeze muri cya kajyasi cy'igikobwa kirayagara. Abitoreka mbanze nkubaze wa gicucu ubwo ntabwo ushaka kunyirukanisha ushaka kunyoheza ku bana ba mabuja gicucu kugira ngo njye azabansanga nyiruka. Umva nkubwire rero wa kigoryi reka nkwereke ntabwo mu masafuriya biguhagije. Igicucu mu masafuriya birahagije se wowe ntabwo uzi yuko ibi byana nose ibi byana bingana gutya nutabikoramo umukwabo uri kubona bizajya kuri leta gute. Reka mbanze nkubaze urengaho ukajya mu ndaya kubera uko utarabijyaho. Nese nakubwiye ngo naratigise biranana ariko wowe kubera kuri mushyerega mwe muri namasonye murinda kubipangu nese nkanjye imbyiro iki nahuza nabo gute nakavura ivunja nimba utanshuka ntabwo uzi ko na miranje atari njye uzijyana kumeze nibo bazijyanira baritegurira. By'ingenzi wowe wabikoze none reka ahubwo wowe ushobora kuba ufite ikibazo nese utinya yuko wazandura byarayifuga kiriya gihungu bita biboye gikora kwa cya kimabuje kibyibushye kikiribwa urakizi kiradagenda kikanyorera sinzi ahantu kiba cyabikuye narangiza nanje nabikoma umufuka noneho muri iyi minsi kiraje kirandara Viagra se Viagra ngenda yize kandi. Ese reka niyumvire umuziki wawe. Reka maze funga umuziki. None nakumva. Ukunda wajya ugira ubwenge. Ubwonko bwo gutekereza wabutaye. Umuziki kandi. Si ubwo ngubwo umuntu w'umugabo ungana nkawe si umugabo nyabaki. Ujya imbere yawe mukihuza ubugambo ukavuga ibintu bingana ko imbere mama nta. Ubu n'ubu ndenganyije ko ese ntabwo simba mvuze ukuri. Ukuri se kuri. Genda se wajya ugabanya ubusutwa umugabo nkawe agira ati kose ingana gutya. None se ntabwo mba mvuze ukuri nyine. Ntabwo mba nayagaye ahubwo mva nkubwire wowe ibintu uri kumbwira ntabwo byumvika uri kunenza kandi urabizi aka kantu ngomba kukajyana nkakatakata nkagenda hahandi agashyira ahabugenewe kugira ngo mabuja atazananyega kurabona mba nazindutse cyane. Ndababwiye ko ari ikirungo. Nyine wowe tuza ngiye kuguta munsi igitoki se naraye nitonoye nawe naraye nitonoye. None ibyo reka mbyemere. Tugiye kumvikana ibintu bibi bibiri. Uremera yuko uri kuninze icyo kibazo mbwira. Wenda je n'ubundi yagiye. Uremera yuko kwirasiyo mbere yo kubijyana ku ntuza ku meza. Uzajya ubanza ukanjaburira. Ikibazo cyawe ndakujaburira kandi nagusezeranyije ko n'umusigeri wose uzajya ufa. Aho ni sawa. Noneho nimba ari n'ibyo ngibyo no kuri bya byana. Uzambwira icyo nzaheraho. Byana byo uko ari bibiri. Binabaye byiza ntabyisegura. Kamubwire. Byose ndakwereka uburyo uzabyisasira. Umuti urahari. Ibi biriya bintu kubivuga imbere ya mama. Sona bya bintu ari ibicuvuga. Umuntu mbereza nyine iby'umakaro uzi. Ngatuze nzakugura sana sibyo? So ushaka kugira ubwenge. Ufata gutyo mbeshye. Ejo ntabwo wambeshye kandi. Tuza nyine nzakugura sana. Nzakuzana noneho niva ku ishuri. Ntabwo uzambeshye. Numbeshya noneho. Nzamena umuceri hasi. Sibyo? Ntacyo. Ndabyemeye. Ujye uba umuntu nyine muzima mwiza iyo udafite ubwo bugoryi bwo kugenda uvuga imbere yawe. Sibyo? Ntacyo. Ariko rero mu nzira ntuzongeye kubivuga. Ntacyo ukabivuga. Ariko ubwo nutabikora nzahita nzajya kuzana none sana ebyiri, sibyo? Ndabyemeye. Akazi keza. Urakoze.